dusenga ariko dusengana imirimo. Merci. Senga ni byiza ariko nimba hari umukenuzi basigerageza mufashe. Nimba hari ubona wambaye ubusa umufashe. Nimba ufite ubushobozi hari umwana ubona uri ku muhanda umuhemenere vare. Nukuri ni byiza cyane. Mbese mureke icyo nabwira abakristo muri iminsi cyangwa n'abantu bose badukurikiye sibye n'abakristo gusa. Umuntu wese dukwiye kugira umutima wo gufasha. Nukuri imirimo ni myiza kandi imirimo iyo ukoze imirimo nayo hari aho Imana ikwibukira. Niba tunakoze na neza twe kubigira indirimbo. Umuntu wese amenye ko wakoze neza, umuntu wese amenye ko wafashe mugenzi wawe, ubikore birabanga kabo k'ibyo nigakora. Akabimusa ni ka kabimenye. Yembe umuntu nyine akuri ni myiza urangiza utuze Imana ukorera izaguhemba. Turabashimiye cyane akunzi ba Irasoza TV. Mazina nitwa Rukundo Emmanuel, ndetse mazina yiswe nabyeyi kubw'umurimo w'Imana, ni prophet, umuhanuzi w'Imana, ndetse no kuvuga ubutumwa bwiza, evangelist. Indi mirimo ye yose Imana igidushoboza, ariko sindi njyenyine, mfite ibyishimo bidasanzwe kuba umusono n'Imana yatwemere kuma ndi kumwe n'umukozi w'Imana, umwana w'Imana, mvuga butumwa yabibwira. Mutoni Marita, nanjye ndabakunda cyane. Ndi umumama, mfite umwana n'umutware. Murakoze cyane, kiri ndi umukristo. Wongeye wagarutse. Ya, nongeye nagarutse, ndabakunda cyane, niyo mpamvu nagarutse. Narize cyane. Wari umeze ute mu buzima busanzwe? Sha, ndaho meze neza. Ubwo mfite utugiripe ariko ntacyo. Ndashima Imana. Imana ishimwe. Ndacyakomeye muri Kristo. Wabonye ugera hano amahoro? Nageze aha amahoro, hari hari akazuba ariko nabonye ngera aha ngaha amahoro. Ni ukuri ndashima Imana. Ni ukwihangana Yesu arigeze asagwa akaje cyane n'akamodoka twete n'akamodoka twiya tugenda izuba ritatwica bizaza. Mfite ibyiringiro ko bizaza. Imana ishimwe cyane. Akunzi bafite basuje kazi mu ijambo ry'Imana no mu kiganiro. Imana ibahe umugisha cyane. Reka dusenge Imana, kandi tumara gusenga Imana kugira ngo tuze kugira ikiganiro cyiza. Turagushimiye Umwami wacu Yesu Kristo wabanye natwe iminsi yose yatambutse. Hereza umugisha abagiye gukurikira iki kiganiro, babashe kunguka kandi babashe kubona imbaraga zawe, babashe kubona ubwenge bw'Imana wagota. Imbaraga z'Imana zibagote kandi ubwenge bw'Imana bubane nabo. Tubise tubyize mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mu isi yashize nari kumva hari ikiganiro ndi gukurikirana ku Iyobokamana TV. Numva umwigisha avuze ku ijambo rikomeye cyane. Aravuga ngo iyo umuntu Imana izamugira ukomeye, ni ngombwa ngo imucishe mu bikomeye. Kuki Imana ijya igira inyungu yo gucisha umuntu mu bikomeye azaba ukomeye? Niyo mpamvu Imana ibifitemo iyo nyungu. Inyungu njye mbibonamo buriya iyo uciye mu bikomeye bituma ubasha guhumuka, ukabasha kugira ayandi maso. Iyo uzaba ukomeye, baravuga ngo iyo uzaba ukomeye uca mu bikomeye. Impamvu inyungu Imana ifitemo iyo waciye muri ibyo bikomeye nibwo umenya no gusenga. Buriya akenshi uzarebe umuntu iyo ari mu bibazo cyane, abantu benshi bakunda gusenga bari mu bibazo. Hanyuma hari igihe Imana iba yarakubuze, yarangiza ikagucisha muri ibyo bikomeye. Iyo yakubuze icyo gihe irakubona. Niyo mpamvu buriya niyo nyungu Imana ibifitemo iyo uciye mu bintu bikomeye. Mbese bituma uha agaciro ijambo ry'Imana, ukagira umwete wo gushaka Imana, nayo ikaba yabasha kukubona. Niyo mpamvu nanjye ndabyungutse cyane. Kuko ni ngombwa iyo umuntu azagukomeye Imana imucisha mu bikomeye. Ikintu cyagukomereye mu buzima bwawe ujya wibuka, waragize ukavuga uti Imana ahantu warahandengeje. Ikintu cyankomereye mu buzima bwanjye njya kubyara. Nicyo kintu cyankomereye, mbona birakomeye, ndetse numva ku buzima bwanjye busa nk'aho bwarangiye. Ariko nabonye Imana, nari kubagwa ariko byanditswe. Ariko ku munota wa nyuma Imana yari yarambwiye yuko nzabyara neza, ariko nkabona byarangiye, ngiye kubyara mbazwe. Ni ukuri byari bikomeye, ariko ku munota wa nyuma ni ukuri nabonye Imana.
nabonye imana nicyo kintu numva mu buzima bwanjye nari mbonye kinkomereye cyane mbese nkabona imana ku munota wa nyuma ya imana igucisha mu gihe ukomere kubona nawe ukomeye yancishije ukomeza mu bandi cyane bubu nanjye abandi nabakomeza hari igibona bikomeye ariko nukuri imana igucisha mari kwejo nukuri kagukorera ikintu kiza kandi ukanezerwa ya okay ubundi wakubona mu buzima busanzwe cyangwa umbere isambwe utazi Eva Mutoni wamusobanute wenda nk'umuminuti ibiri Mutoni ni muntu ki umuntu yamusobanura ati urugendo rw'ubuzima gukizwa no kumenya Imana ya Mutoni ndi umwana wakuriye mu gakiza nakuze iwacu mbona basenga nanjye nkora nkunda Imana ikintu cya mbere nkunda gusenga ubwana bwanjye nakunze gusenga cyane Mutoni nkunda gusenga Mutoni nkunda abantu ikindi kandi Mutoni ngira umwete ya ngira umwete umurimo nkoze mbese nkwerekezaho amaboko ngira umwete icyo kintu nkiyiziho n'abatobana barabizi ndi umuntu ukunda gusenga ndi umuntu ugira umwete ndi umuntu ukunda abantu kandi ndi umuntu udakunda kurakara ya nkunda kwishima sinzi nkunda guseka ya niko nisanze mbese ngira urukundo nkunda abantu kandi ikindi kintu nkunda gufasha hari gihe ubu dafite ubushobozi buhagije ariko nkunda gufasha y'Imana ibinchoboje kundi icyo kintu nkunda gufasha okay Imana igomba gufasha uvuze ikintu numva nshaka tuza kuganira uyu munsi wone bakunzi ba Irasoza TV uyu munsi hari ikiganiro cyiza twabateguriye kandi nokuri gikomeye cyane kirimo ubutumwa bwawe kirimo inyunganizi abakunzi banjye bakunze kumbaza cyane ijambo rivuga ngo gusenga ufite imirimo yego ne gusenga ufite imirimo ubundi yo abantu benshi bakunze gusenga Imana ndetse cyane reka mvuge ngo bagasengera mu butayu bagasengera mu buvumo bagasengera mu mazi bagasengera mu nsengero ariko ikintu cyitwa imirimo ugasanga ni mikeya mu bantu rimwe na rimwe hakaba hari umuntu ushobora no gusonza agasonza kandi ari abantu bo bakristo babana nawe basengana ye bakabana mwirukano mu nzu kandi afite abantu basengana ye hakaba hari n'abantu bashobora no kubura na minerivare ku ishuri hari abantu basengana mbega ndifuza ko twabwira abantu bagasenga ariko gusenga ufite imirimo imusi none temereye ne tujakwara ku kintu kitwa gusenga gufite imirimo ariko gufite imirimo mami wowe mu busanzwe kugira ngo nanjye ndaza kuza wowe na mibigo cyane yego ubundi wumvishe gusenga gufite imirimo umuntu wumva iryo jambo wowe wumva iki gusenga gufite imirimo njye gusenga gufite imirimo ukuntu mbyumva numva wasenga ukajya mu masengesho nibyo ukiriza ubusa nibyo ariko ukamenye se muri uku gusenga kwanjye ese basi hari umuntu ushonje dushobora kuba tuziranye ese ko njye Imana yangiriye neza kaba afite stock mu nzu ese njye basi naba nabashije gufata cyakiro kimwe cy'umuceri basi nkaba namuhayeho ese ko hari uwo mbona wambaye ubusa nabashije kumwambika mbese tugasenga nibyo tukajya mu rusengero buri munsi tugahoramo ariko tukajya no gufashanya urugero natanga aho ngaho muri bibiliya tuzi umuma yitwa Dorcas ndamuzi nawe Dorcas yarasengaga ariko akagira n'imirimo cyane ngo yakundaga kudodera aba abapfakazi udukanzu hanyuma Dorcas amaze gupfa ba bapfakazi baraje barira ese ko Dorcas ari we watudodera udukanzu n'induzongera kutwambika kubera iyo mirimo yakoze Imana ireba iyo mirimo ibona uko abapfakazi barimo kurira irangije igite iramusura yego rero bakristo abantu badukurikiye dusenga ariko dusenga n'imirimo senga ni byiza ariko nimba hari umukenuzi basigerageza mufashe nimba hari ubona wambaye ubusa umufashe nimba ufite ubushobozi hari umwana ubona uri ku muhanda umuhemenerevare nukuri ni byiza cyane
bese mureke icyo nabwira abakristo muri iminsi cyangwa n'abantu bose badukurikiye sibye n'abakristo gusa umuntu wese dukwiye kugira umutima wo gufasha n'ukuri imirimo ni myiza kandi imirimo iyo ukoze imirimo nayo haraho Imana ikwibukira hari igihe ugera no mu kibazo ukibutsa Imana wa murimo wakoze Imana ikagusubiza yandi cyo numva rero ndumva abakristo twajya dusenga ariko dufite n'imirimo tugerageze gufashanya mbese nubona uwambaye ubusa umwambike nubona ushonje umugaburire ufite ikibazo mbese umufashe iyo mirimo nawe nugera mu bibazo izagufasha uzagenda nujya gusenga basi uri muri ubwo butayu uvuga uti Imana wibuke ko kanaka yari yambaye ubusa nkamwambika wibuke ko ramwenda yambaye ari nge wawe umuhaye icyo gihe Imana igira ite gufasha ibyo bintu bivuze mise bizibinyibutsa nibaye n'ikintu sigaye nkunda kubona cyane mu bintu by'amadini n'amatorero harimo kwita navuga ngo kwita ku nyungu z'amatorero yego bwite ariko ikintu kitwa kwita ku bakene ugasanga kiri hasi cyane mu madini n'amatorero sinzi niba ari njye nyine ibyo bibona ariko njye nkunda kubibona ukabona nyine abantu bakene ntabwo bakunda kwitabwaho ise aburumba twababwira nk'iki ya hari ikintu nanjye cyo gusenga twasenga ariko harimo abantu badafite inzu harimo abantu badafite aho kuba harimo abantu benshi kandi bahura baza mu nsengero ariko ugasanga ikibazo cyo kuvuga ngo bitabweho ugasanga nacyo abari nk'ikintu cy'ikibazo mu bantu ya icyo navuga kuri ibyo muri iyi minsi abantu cyangwa amadini menshi bafite gushaka bo navuga nimba ari amaturo cyangwa bo inyungu zabo urabona ibintu byo gusenga muri iyi minsi hari abantu bamwe babigize nka business we akumva ko kuba baza bagatura akumva ko ari cyo we yishakira nyamara wa mukene waje gusenga iwe cyangwa waje mu itorero rye ntabe yagerageza kumwitaho ariko ikintu nababwira ba pasteri bashumba ba bishop kintu nababwira mugerageze mugere numu bakristo banyu muyoboye umenye se uyu mukristo wanje ubuzima nimo nubuye nturebe baba andi bicaye imbere gusaba icyubahiro muri iminsi hariho nibintu byo kuvuga waba wambaye nabi bakakwicaza inyuma haha ndi munguni ariko waba wambaye neza ukagenda bakakwicaza imbere so icyo nabwira abantu rero abayobozi b'amadini cyane amatorero bagerageze baze mu bakristo babo bamenye ubuzima bw'abakristo ese ni buzima ese uyu mukristo wanjye abayeho ate mbese bagira icyo bakora babyiteho bagerageze kubaganiriza buriya iyo uri umushumba mwiza ugerageza kumenya uko intama zawe zimeze ukamenya si intama yarwaye si intama yavunitse ugasanga nibyo byiza rero icyo nababwira ni ukuri abayobozi b'amatorero mugerageze musange abo muyobora ya bizatuma niyo mirimo iza kandi ni ukuri Imana izabimukiraho okay Imana ishimwe cyane mu buryo bw'iteme tukatuma tuganira ni byiza cyane kandi tumaze no kuganira nanjye ari cyo numva navuga cyane gusenga ufite imirimo icyambere icyo navuga cyane iyo ubundi gusenga no kuganira n'Imana yego ariko ukongeraho kugira imirimo myiza ya Kristo yego hari uburyo bubi navuga icyambere hari kugira imbuto za Kristo urukundo byishimo amahoro n'ibindi n'ibindi ariyo mirimo imbuto z'umwuka ariko ikindi none ni ugusenga ufite imirimo izaguherekeza cyangwa imirimo ku mukristo nyako kuko hari ijambo ry'Imana simizi ivuga ngo benshi bazanyikubita imbere bavuge ngo twanduraga mu izina ryawe twakoraga ibitangaza mu izina ryawe ababwire ngo ntabwo nigeze kubamenya ariko abandi azabwira ngo nari nshonje murangaburira nambaye ubusa muranyambika nari ngiye kurara mu gihe cyo mufasha nubwo tuzamaza ngo wabikoze twabikoze ryari azatubwira ngo ubwo mwabikoreraga umwe muri mwe ni njye mwabikoreraga iri jambo reka mbwire abantu badukurikiye nanjye cyane mbitsindagire barokore bagenzi turi kujyana mu ijuru gusenga ni byiza kujya mu kugira adresse bariko mu matoro ni byiza ariko tugerageze dushaka imirimo yego harimo imirimo ntabwo iri kure uwo muntu muri kumwe abutuye harimo umwambasaderi ugomba gufasha
imirimo tugirage dushaka imirimo abantu benshi bari kugura tunywe bikomeye abantu benshi nzara imeze nabi abantu benshi bafite icyo kwambara abantu benshi ntibafite icyo kurya ariko uwo Imana agerageje guhereza ubushobozi gerageza ufashe abantu kuko icyo Imana yagushyiriyeho na ubwabo erega sinzi impamvu abantu tatubona kwibagirwa nukuri isi nubwo turiho turabashyize izagira izarangira izarangira ariko abantu bari bakwiriye kugerageza gusenga ariko bagagira n'imirimo yego imirimo igitandukanye njewe nzikera njewe mbona avuga ngo sikera cyasinze cyane ariko naze kankunda kubona abantu barukore njewe nyine natangira gukizwa umusozi wacu nabonaga barukore hari icyumba cy'amazinjo cyabaga yego ariko wasangaga mu gihe twasengaga ariko wa gatandatu ugasanga uwa gatandatu umwe biri basenga Imana ariko undi wa gatandatu uwimirimo bagiye gufasha umukene bagiye gufata tukafata isuka bakajya kumuhingira bakajya kumuhingira noneho ugasanga mu bakristo harimo ikintu cyitwa urukundo yego rukomeye cyane uwo batayingira ukabana mwene noneho bamenya n'umushonje muri bo bagakora fundraising bagafasha abantu muri tugasanga itorero rifite imirimo myiza rimeze neza ariko iki gihe abantu abakristo bari gukunda gusenga bari gukunda kujya mu byumba bari gukunda kujya n'eshi mu byo mu nsengero ariko imirimo ntayo bafite iki cyo reka ngitsindagire kandi nkibwira abantu badukurikiye bene data bakunda tugerageze dushakishe imirimo myiza dukora Imana izatwibukira ushobora kuvuga ngo nta muntu ufite wafasha njyewe n'ukuri pe nibara mu mwabura umuntu yafasha njyewe mfite abantu benshi bangana bashonje bakenye bakeneye ubufasha pe si wa mbere umugabo ntujye wabona cyane ndabizi ntujye wabona uba mbere umugabo ukuri barahari pe barahari nibara umuntu pe uzanyandikire ntabwo tuzabura umuntu wo gufasha abantu barahari bashonje bambaye ubusa badafite icyo kurya badafite imyambaro njye kuri telefone arigenya ngenzura nkabona abantu banyandikira bamwe pe ndabasengera ni byiza ariko ari amasengero akeneye n'imirimo mfite abantu bajye banyandikira bageze nko 40 bagati naburaye abandi bati ntabwo mfite icyo kwambara abaye ntabwo ufite icyo kurya nabuza ikode nabuza ni byinshi bene data bakundwa niba hari icyo Imana kize mu biganza byawe mureke nibyo dusenge ariko dushakishe n'imirimo twatirwa kuri tebe ya mbere ku mukristo ku giti cye agashaka imirimo mu buryo bw'amadini agashaka imirimo ariko reka nshake noneho ikindi kintu nabwira abantu gikomeye none iyo mirimo kindi niba tunakoze na neza twe kubigira indirimbo umuntu wese amenye ko wakoze neza umuntu wese amenye ko wafashe mugenzi wawe bikore birabanga akaboko ibyo nigakora akabimusa ni ko akabimenye mbega umuntu nyine akora ibintu byiza nurangiza utuze Imana ukorera izaguhemba kwatiri ku mirimo mu buryo bw'umukristo no mu buryo bw'itorero twavuze wasobanuye ariko nyine noneho ubwire abantu imirimo mu buryo bw'amadini twavuze noneho imirimo mu ngo zacu mu ngo cyane w'urubatsi cyane yego ese nta abakristo benshi basenga gashobora guhera kwa mbere ase agenda ku cyumweru ariko mu rugo mu rugo harimo ikibazo cyane nk'umuntu wubatse niki wabwira abantu imirimo mu bijyanye n'urugo ya ikintu navuga ku mirimo ku bijyanye n'urugo cyane ndavuga nko kuba mama ya buriya gusenga ni byiza ariko birababaje kuba uri umukristo kandi ujya gusenga wenda urabyutse ugiye gusenga urabyutse urakarabye ufite abana ufite umutware urakarabye ufashe bibiliya uragiye ngo ngiye gusenga kandi urugusize ntacyo usigiye abana usize uburiri utabushashe usize udakoropye mbese uragiye ngo ugiye gusenga mbese iyo mana ugiye gusenga umutware usize mu rugo cyangwa abana bagasigara barira ese uwo mugisha uzaza ntabwo uzaza no kugusha ntabwo n'umutwara hanyuma rero icyo kintu uvuzeho cyane ndanagikunda buriya cyane
uri yukomye ahantu abantu tubana barabizi njya nkunda kubibabwira nababwiye ko ngiye ngira umwete cyane yego mama cyane rwose mubyeyi nkurikiye mbese abantu bankurikiye nimba uri umubyeyi uri umunyamasengesho yego byuka kare nimba uri bujye gusenga saa 3 yani bwo niyo saa 3 z'abantu benshi batangiriraho yego byuka mu gitondo saa 12 ubyuke nimba umutware yabyutse saa 7 uburiri ukorope uwoze ibyombo ukubure saa 12 birabirangiye ibyo byose hanyuma nurangiza uteke usiga abantu basigiye ibyo kurya n'umutware usige wabe wabitunganyije neza hanyuma nujye nubwire umutware icyo gihe byose wabisoje ahubwo ngugiye gusenga ntago azakwimuruhushya dore abantu benshi ngo nyinshi hari gihe zisenyuka ariko nabantu bazisenyuriye aba cyane nk'abarokore ugasanga umuntu arabyutse agiye kujya gusenga agiye nta kintu akoze umutware yava mu kazi wenda saa 6 akaza agasanga inzira jagaraye arashonje icyo giye yinjiye munza kibona yanze meze kwa kuri nta nibyo kurya bihari egara hita atangira gutekereza kuri wa mugore ese ubundi uyu muntu aba yagiye gusenga iki nimba senga ahantu hameze gutya arasenga iki so icyo nabwira abantu rero babyeyi reke tugerageze kugira isuku mu ngo zacu giye ku bantu tubana nkunda kubibabwira cyane ko sanga uri umubyeyi bigeze saa yine inzu yawe iracyajagaraye why ugasanga mbese saa 6 zirageze uburi nturabusasa bw'umugabo mbese ikintu nababwira icyo kintu nange nti mba numva ubundi wazampa umwanya Imana icobuje nkuwajya guhugura ababyeyi ndacyaya ntago ndi mukuru cyane ariko ni ukuri nkunda umuntu ugira gahunda kandi nkakunda umuntu woroganiza ibintu bye neza mama nimba uri mu rugo uzi ko ugiye gusenga ni ukuri banza utunganye ibintu ugira ukuntu ubigenza kandi nawe mu papa nimba ugiye gusenga banza ushakishe icy'abana bari burye ugiye ufite ikintu usize ntureka kugenda ngo ugiye gusenga gusa umwana akirirwa arira ngo wagiye gusenga nuko ntabwo iryo sengesha Imana izaryumva nge niko mbyumva pe ntabwo Imana izumva isengesha abandi barimo bararira hanga mu rugo rero bantu bantu musenga nabandi bose nabadasenga kandi nababwira ngo tugerageze koroganiza ibintu byacu mu ngo zacu nuko ababyeyi tugerageze kugira isuku tugerageze kwita ku batware tugerageze kwita ku nzu zacu mbese tugerageze kugira isuku icyo kintu ndagikunda cyane uvuze ikintu cyane numvaga nshaka njye ku bantu tubana barabizi nkunda kubibabwira nimba uri umubyeyi byuka mu gitondo inzu yawe yoroganize neza basi ubonye n'umushyitsi ugasanga uzi kujya gusura umuntu ugasanga urinjiye muri sala atangiye gukoraho isahani yaraye ku meza mbese ibintu nk'ibyo bakristo ntago bidukwiriye ntago bikwiriye kuba uri umubyeyi usenga Imana uri umuhanuzi uri umuvugabutumwa urugo rwawe rusa nabi yego waba ufite n'umukozi nibyo nta kibazo ariko nawe ubwawe ufite uruhare wivuga ngo umukozi araza kubikora nawe byuka nimba uri bujye gusenga basi siga unashashe wenda unakoropye n'inzu birahagije ibindi umukozi arabikora so nababwira ngo rero tugerageze kwita ku ngo zacu tugire organization ya n'Imana kandi zabidufashamo ya murakoze cyane n'icyo nivugaho merci wow Imana ishimwe kandi Imana yimbazwe cyane nange reka nsemusoza no ikindi cyanyuma navugaho nu tumaze kuvuga mu ngo zacu gusenga ufite ibintu mu ngo zacu twavuze mu itorero twavuze ku mukristo ku giti cye none ngiye kuko twa na teke ko tugomba kugana kuri teme zigeze kuri enye indi ngiye kuvuga none ni ugusenga ufite imirimo aho dukorera mu kazi kacu abantu bakunze gusenga ariko ugasanga aho bakorera akazi babanye n'abantu nabi bibaho cyane ugasanga umuntu arasenga ariko arya imisoro ya leta yego ibyo nabyo nibyo urasenga ariko icyo kibazo cyane ukora nacyo ugomba no kugira imirimo yego kandi myiza yego ugasanga umuntu arasenga akura mu isoko runaka ariko ugasanga niwe wa mbere navuga ngo ubyeta abakiriya ubyeta ku munzani nidusenga ko tugire n'imirimo myiza ahantu ukorera nawe akeneye ko wakora ivugabutumwa yego ahantu ukorera hakeneye yuko
n'Imana ikeneye yuko habera umwambasaderi mwiza mw'iryo soko ryawe umwambasaderi mu bushoferi bwawe umwambasaderi mwiza wa Yesu. Urabizi ko amategeko y'u gatemera yuko umuntu atendeka warangiza ugafata abantu ukabatwara wabatendetse ukabatwara wabatendetse wagira ngo ni ibishyimbo. Ibyo nabyo rero ntabwo ari byo. Dusenge ariko tugira n'imirimo myiza sawa gusa navuga byinshi abantu benshi bajya kurira uri executive kugira ngo utange serivisi uragusaba ruswa. Ibyo nabyo ntabwo ari imirimo myiza. Rero dukeneye dusenge tukorere Imana ariko dufite imirimo dufite imirimo myiza aho dukorera. Icyo ni kimwe na nari mfushe kubwira ariko se turi mu gusoza nyemerera ubwira abantu ugira abantu nk'inama n'umwanzuro kwiteme twaganaho yo gusenga gufite imirimo myiza. Iki wabwira n'abadukurikiye turi gusoza mu buryo icya mbere umukristo gusenga ugite cyafite imirimo myiza gusenga mu itorero ufite imirimo myiza gusenga aho ukorera ufite imirimo myiza tuzakomeza n'ibindi kuko hari ibintu byinshi niba twazaganiraho bitewe n'ibyo bazatubwira uko babikunze ese noneho tanga umwanzuro nanjye ndaza dusenga dusoza. Ya murakoze cyane abantu badukurikiye kuri Irasoza TV. Ikintu nababwira nababwira ngo mureke tugerageze tugire imirimo mbese gerageza ube ambasaderi mwiza kandi ikindi cya kabiri mubo muturanye nimba hari wa mukene uzi baba hari ushobora no kububiza ukabyirengagiza ariko nukuri uyu munsi ukimara kumva iki kiganiro basi kiguhiture hari ukuntu ubumaze nk'iminsi umeze nk'usinziriye ikintu utaragitekereza ariko ukimara kumva iki kiganiro shuti yanjye gerageza nukuri mu gusenga kwawe ugire imirimo mama ugire imirimo papa ufashe abapfakazi mbese barahari ufashe imfubyi hari abana bari ku muhanda babuze uko bajya kwiga mbese ikintu nababwira mu rusengero abapasiteri ababishopu ndagira ngo mbasabe mugerageze mwegere abakristo banyu mumenye ubuzima bwabo mumenye uko intama zanyu zimeze aho murimo gukorera mu kazi kanyu mu muhanda ku mashansi aho muba muri nukuri mugerageze mugire imirimo myiza kandi Imana nayo nukuri izabashyigikira. So nababwira ngo rero ndabakunda cyane Imana ibahereze umugisha kandi nizeye yuko iki kiganiro muri bugikunde. Murakoze cyane gusenga gufite imirimo myiza. Imana iho umugisha cyane turabakunda cyane nuko twatangiye dusenga n'ubundi reka dusenga Imana nanjye nasoza babwira ngo ngira inama gusenga gufite imirimo myiza ikingura ijuru kandi kugira ngo uzabone ijuru biba byiza cyane ubundi ufite imirimo. Rero nabakangurira nabinginga bakunzi bacu bakunze ijambo ry'Imana dusenge ariko dufite imirimo myiza twabisobanuye hepfo Imana ibamugisha kandi Imana ibahe imbaraga umuntu wese reka n'umuntu myiza no gusangiza ubutumwa bwiza na cyane n'imirimo myiza isangize kuri subscribe kuri like ukomeze mudukurikira Imana ibamugisha turabakunda cyane turagushimira mu Yesu Kristo wabanye natwe wakoze kubanye natwe abakurikiye iki kiganiro ubage neza muri byose tubise twizemeza kubanye natwe. Amen.